ukanga umuntu hano iwabo mani njyewe nanagukomeraho umuntu mukomeze saho mwenyereza ntukanyerizeho ziriya nzu z'abasore ujyamo utekereza ko ari basaza bawe ngo ndishimye amapfa yose y'umujyi mba nyazi kandi nawe ushobora kubipura yanjye uvuge ko ngiye mu kajagari ahubwo reba uko yaje reba uko yaje ndabona yaje ariko ndajya mu kazi ariko umaze kukuzana telefone n'amafaranga kugira ngo umenye ko ibintu byose biba biri clear. ntushaka amabere uzafate kuri yawe uzareke konsa nta kibazo ngaho genda sawa umuntu w'umugore avugiriza mu rugo hano nakubajije ngo urashaka kubyutsa farawo wapfuye nta bandi bazimu b'iwanyu wibagiwe birenze erega murumuna wanjye niko zubaka ubu nanjye mbona ndara nkubitwa ariko bwacye mu gitondo nkungira nkaba umuntu muzima yangirwa umugore noneho izongera inyumvirize ubu ngiye kuzajya njya muri metero 300 nyuma y'urugo iminota itandatu wende si umva nkubwire giyo uyu munsi uraje umenye ibyanjye nawe
ariko si umumure byose nk'ingatimenye koko ambuze inshingano zo mu buriri ambuze abure no kubyara byibuze uwo mwana azajya byibuze amara n'agahinda umushenzi nari mukumbuye uvuye he se mva mvuye mu cyaro sharanje avuye muri siporo umwana mva nari mukumbuye ahubwo ndera umubi uyu munsi ko wateze mu kazi uvuye muri siporo nari ndi muri siporo sinakubwiye ko nibwo ajya muri siporo fone yanjye yantumye nari nzi ko ndi buguhamagare tukavugana shuwa nari mukumbuye mbataha sinakuvugishije mu gitondo nkumva ntuvuga fone yanjye yahise izima ubu ngubu nari kuba naguhamagaye turi kuvugana naribi ejo se ufite tayimu ndayifite ahubwo ngomba kuza nkasanga hapi nka saa munani oya uzaze nka saa saba nibwo nzaba ndi mu rugo sibyo nzakuvugisha fone zaba iriho zabiriho ahubwo ni uko ubu ngubu yanzimanye numvaga nshaka kukuvugisha ariko fone yanzimanye nari kwihuta kugira ngo ncagire tuvugane nanjye nari ndi muri siporo mba nageze mu rugo naniwe nkahita negera mu gasiporo none se shere nizere ko ejo uzaza sibyo ubwo uzahagera nka saa saba umva rero ngomba kuza kukureba kubera ko urukumbuzi mfite ntabwo ushobora kubyumva shareka nkomeze siporo nahora naribi sibyo ese Teta ariko wabibonye hano hano hantu nyine tunahakunze byatara ndaje mutembereze mugereze hari aho hose urebe ese harya kampani yawe yitwa gutera Birwa niyo vision tuza cyane muri aka karere nta handi hantu wayisanga ahantu wasanga batuta imyenda nk'iyi nta hantu wasanga batuta nk'ibi byose ureba sibyo ko n'ibindi hari uri bubibone ariko nakunze ahubwo kire kumaya kaze uragashaka cyane rwose uragashaka cyane rwose uragashaka yego nasuragira ngo njye nkomeza nicara hariya mu rugo meze gutya reka numve dufitemo umwanya ndaza kukubwira akazungu ntabwo twakwicagaza nyine akazi ni akazi sibyo ariko hafi y'akazi ntibirabyumva reka duhaguruke njye kumutembereza hariya sawa ariko n'ahandi hantu hose ikintu uvuga Birwa niyo vision nawe uzajya wambaye ibintu ariko nyine nuko abantu baba batashye iki gihe musuye bwije ariko ndaje mutembereza n'abari muragenda babona iki kintu neza byaratangiye
ndabona atakagira bari kumukora ikora mbonye smartphone kandi ikora ariko tubonye ikiraho imideli ku myenda cyangwa se ikandika yes ahangaha tuzajya tugukorera twenda twanditseho utu tuntu twanditse aho ngaho iyi mashini ni iya mbere ku isi ino niyo ya nyuma muri ibi iyi ngiyi niyo ya mbere yamenze muri izi mashini zose ureba iyi ngiyi bayita embroidery machine bwa mbere narabyumvise ntabwo wabimenya reka gusa urabona ko ikora utuntu twiza idukora ari tuni icyarimwe yandika ku myenda uzagenda ubibona tekinisiye kuraje gusa urabona ko nyine angano shama maketi ni ukuri noneho singiye kukubeshya ibibazo biri muri ubu byarenze ubushobozi bwanjye sinzi icyo nakora ubu mbese rwose sinzi uko mbigenza ndabona byarenze ubwenge bwanjye byaba nibyo nigeraga wapi noneho ntibikirya rwose ntawe bikora reka mubwire ibyawe ndumva binyobeye ariko ibyiza reka mubwire nubona ubigenzuye neza ukabona bigushobeye uzaba ugiye mu rugo uruhuke ushyire ubwenge ku gihe uranyumva neza niko bimeze mu maketi ngomba kujyayo ndabikubwira nk'inshuti yawe buriya akarenze umunwa akarusha ihamagara uranyumva neza nakumvise mu maketi hose pe mwanzuro n'uwo nta n'uwundi nari naranze kubyemera ariko noneho aho bigeze imvura mu bitu yanshajije neza ku mana ariko se bituruka ku kikugu reka nkubwire mama keti umugabo waratahana umugore umugabo indaya ze ziza ahangaha zikadukubita twagira ngo turavuza nawe akadukubita noneho yangize ingoma neza kada ariko iyo namungiriye niyo mama keti rwose ngiye kumusigira inzu ye hajemo inkoni na ziriya uravugisha ukuri hajemo inkoni iyo abana bikoraga n'abantu bazima uzi ko azana imbobo ari zo usuzuguje abagabo ni ibicu biki ariko ngiye kujya iwacu birandagiye rwose ibintu mbwiye nibyo ngiye kubishyira mu bikorwa mpagire ngenda atanabizi ariko se none kujya iwanyu ntabwo ari wo muti noneho wazasanga hano uru rugo ureba urya wazasanga bararutanye nishaka azasangemo batanu baraha twigenda wowe amahinga rwose basanzwe twataranye bene ngango umuntu ariterera amashu bakaza bakayatema tu ahubwo se babijyana nabyo bakabiha inkwavu dore ko nta kundi bari ukuntu yari azamutse neza sha bene ngango se babyumva ibintu byose umuntu arakora nta kuntu atagira agize bakabyiga bahu reka manze njye hirya iriya njye kureba ku kintu ku iriba ryanjye ndebe uko bivamo
Ramji. Salama Yasin. Bimeze bite? Wallahi ahantu hatakaye utera. Uza hano mvuye uhanye barambwira ngo waje hano kwiriba. Ayi nka data. Sha naje kwiriba hano. Nari nagiye kuzana amazi hariya kure kwiriba mincara kunuza ku mashu yanjye. Sha utuye kure mani, utuye kubera izuba hano mpita nzana nafata utuntu. Narushye mana amaguru. Mba nje ko. Narushye napfuye. None se mazi sibye kaba ari mu mwanda se nyine n'ubundi. Naho ubundi yaba y'ikivu, yaba ya piscine byose n'ubundi n'amazi umuntu ayogamo kandi akanezerwamo. Ugendeye mu cyiciro cy'umuntu aba ari. Kandi murayanywa. Oya ntago tunywa yanga tunywaye kwirira. Hako wa mwana aramusa kubonye usa gute. Iyi foto nye. Ngure engineer sa aza mu biziba. None se mwana. Najya nkubaze ubundi wa mutoto byaje kurangira bite ko mperuka cyagiye mpita nigendera byaje kugenda bite. Ibintu wankoreye. Yari yabaye bamba. Engineer ngaraje ngagiye kuzanira amafaranga. Bura rero mwana ni namubeshye ko ndi engineer. Bura kuri inose urumva? Ibintu wankoze ni abakobwa b'iki gihe cyangwa se umuntu w'iki gihe. Bakunda ibinyoma kuruta ukuri. Ndamutse mubwira ko mpinga mu gishanga nkamubwira ko nza kuvoma nkanoga muri bino bintu tayari ndobona aba nayiriye. Ariko kuko ngena nkambara neza ndi mu mujyi nkifunga ewana. Mwana hita yumva ko ndi engineer. Kiracyana mwamenyaniye. Ewana hina kivanye hirya Rusizi hita nkizamura kuriya nyine kubera kurabizi ko nta gete nyigeje mu rugo noneho ndamama ni murari leta gitaha. Cyaraye ijoro rimwe gusa. Ariko wallahi nawe ariko desa zanjye nawe uzibuke. Ahubwo umva ubwire. Wallahi desa zanjye uzibuke. Ibiryo namugaburiye. Biryo wamugaburiye se we ntago ari mu kumuryo gapfa. Ashwe. Nta kintu cyabaye imvaze. Narinje kureba ko gofero kanje mwana ko kagofero usigaye ukaza no mu gishanga. Uratangiye none se mari kwa kantije. Wakantije ariko nawe windaburiza amani. Windaburiza kankombe. Kagofero kankorera umutari giye murana bya byinshi byane mwita mbyihitamo nibimenye mani. Ariko nawe ndagaza urabarya bikaze kabisa. Wagasiza amafi. Gasiza amafi mani. Wapi mani hanga. Wewe waje no kuvoma se? Naje nje kuvoma. Tuzi nyine mite ntuduhamukana. Mite nza mu mujyi kubarya amafoto abakobwa bakunda ifoto. Urani barakwifunga. Bahita bigenda neza. Urababaje kabisa. Ntago mbabashe cyane ahubwo wowe ikintu ugomba gukora. Ugomba kugenda tukifunga neza wowe untiza ghetto nta kindi kintu nzajya nkusa. Umva nkubwire ghetto yanjye kongera kuyibona. Kongera kubona ghetto yanjye. Sezerani. Uzaza witwaje 3,000. 3 mani gose 3. Ako nta kibazo. 3 nimara kugurisha amashu. Nimara kugurisha amashu nta bire. Nari imburaye cyane, nari imburaye. Ari amashabiri wowe uri kuvuga, ari amashu yavamo na 200 we. None se naguhaye rimwe. Zira Dave. Naririya shuama irigana na. Wewe jutuza ahubwo hari ikindi kibebe ngomba kukuzanira muri ino hizi. Kuko kiracyana cy'igitunguru cyari. Urakaza neza mama mboga ziza. Mbona n'umushinga naho nje gucumbika hano nta cumbi binazanye ngo none kinzanya wifunga rero ntabwo nje gucumbika nisura nigende funguzo nguru ndarufi nisura rero nigende ikikuzanye hano nicyo ugiye kubona amafaranga ya umva mubwire amafaranga yawe ndayafite ari he nyine yampe niyo nshaka yanzanye hano ndaje ndayavuga yampe nyine umva ibyo wankoreye byose bimaze kungira narakubwiye ngo wakoze mu jisho ry'intare icyo ugiye kubona none ndabona iki singo reka nze nkuzanira amafaranga yawe ninemereza hanyuma tega amatwi ibyo ngibyo by'amakangu ntangisha ndashaka nimara kuguha amafaranga urahita umpereza umwana ngo umwana ibyo wakoze byose warwanye mu rugo rwanjye wanjyaniye ikote wanjyaniye amatelefone I'm from Gulbagana. This is nawe ntabifite nona. Genda ubu yacamaza ngo nawe muhabara yawe.
ahubwo bunyingure njye n'inzaga tuzabivugaho urufunguzo nakubwiye ngo nguru ndarufite nyine bunyingure tuzabivugaho n'ingaruka genda uyakoresha we na ya mahabara yawe yandi hanyuma uzagaruka bunyingure umva mbaze reka tujye nkubwire kubitekerezaho nzagaruka mbitekerezaho nanjye nzagaruka singushaka muri uru rugo nzongere nkubone hano buri munsi ibihumbi 200 uyu munsi niwo wa mbere na nyuma uzajya uhora wiruka gutyo wa muginga are ni meze utese ari nari nirikize neze ntabwo umwibagiwe se umuntu bagenda kuza Enje uragendwa n'iki nzi ko nyine nziza ari jewe umugabo wawe Bosco amazi nta kintu yayandi yagira ngo mubwire neza ko ikosa nakoranye nawe rimwe urinkoresheje bitavuze ngo ni ese ni uko nguko musezera abantu mutamugejeje no muri salo genda sinshaka ko Guillaume azajya asuzugura uko wonye genda je boss ko ndazi ndasuzuguwe pe nyana y'imbwa y'umugore insohore nk'imbwa ari kumenya ari mutesi wanteye umwaka iyo nza kwemera iriya nda nahakanye byari kuba ibintu byiza ariko buretse kanjye kureba mutesi nimubona turaganira twongeye dusubire mu rukundo rwa mbere oya kanjye kumureba ntabwo bizongera kugira Mira. Hano ni kwa Guillaume. Guillaume Guillaume ukora hano gutya mu ntoki. umugabo ariko utambika ngaho ubaze kuko ngaho ntabwo haba Guillaume iki gipangu gihe ni icyanjye rwose Guillaume ntabwo aba aha ngaha gusa nyine mwari mukoze sawa nta kibazo mama nose ngaho ndebera mvuye hariya kuri cya gipangu mwenzi ko ariho muba nagomba gusanga ko umwanya mutubonye ni hariya to Imana igipangu ko kariho gusa ko manzi neza umanzi neza hano oya nta kibazo tugende mama iwabo we mwana wamufashe warakuze karibu mama tata we uragarutse se nanone samahani rwose ako wagiye ureka uburyo bwawe wa gicucu ubona uyu nguyu uzi ko ari mama wowe uramuyobya we wakigoryo koko ni wowe ariko ntabwo yaje ambwira kwa boss wanjye uramubwira nakwasa wowe n'undi munsi umenye ko uyu nguyu ari we wambyaye mu nzu twabiteguye babarira nabyutse nabiburiwe ntabwo bizongera ziba
nawe ubundi mama ni hano nyine bita sheri uyu ni mama wanjye. Oh wow, mama yambiri cyane muraho andi makuru neza ndabishimiye ni karibu murakoze n'umugore mama nubwo utari umuzi ariko ubu munsi uramumenye. There comes a time when we hit a certain call, when the world must come together as one. There are people dying when it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can't go on pretending day by day that someone somehow will soon make a change. We are all a part of God's great big family, and it's true, you know love is all we need. Ese shere ko numva nta kintu umbwira ntabwo bigushimishije se? Oya nta kibazo. Cyangwa ni bya bifu byawe ngo watwiranye. Shere ibintu biriseriye kandi byanakomeye. Uzi ko mama ashaka no kunjyana kwa muganga kubera kubikeka. Yego nyine. Ari Sheri. Sheri, uzi ko bwije? None wajya wibuka kwiga. Ntabwo ari ukukwirukana garaferi agiye kuza. Suzi ko mbana garaferi ko? Kuba none na girlfriend ntabwo ngase dukora n'isabezi. Gukunda rero kuryama mu buriri. Uzi ko nagira amahane sheri. Noneho uyu munsi byagenze bitera wa mwana yarwaye najyaga mperuka acana amateleviziyo agira gute? Ngiye mu cyumba wenda wasanga yarembye.